gute ajya kwinjira mu rugo rw'abandi urugo rurimo umugabo n'umugore bakagira aho bamukubita nibagiye guhenera nayo arongora umugore w'abandi niba aramusanze ngiye nabuze ikintu cyanya This is lifestyle. Yabakinnye bo mu butumwa bugufi. Kora subscribe. Share, comment, biremewe. Aha, reka twikomereze ikiganiro nkuko bisanzwe. Koko, merukana nawe igihe warwanaga na mugenzi wawe Priscilla wagiye kwa mu rugo rwabo kwa The One. Iriya ntambara yuriya munsi. Ndibuka wasoje intambara yasoje wagusohoye urupangu wirukanka ugiye. Koko, kuva icyo gihe wari wongera kuvugana na Priscilla? Ntabwo turavugana nta nubwo ndamubona gusa buriya njye mba numva n'uruhare runini barantanabarenganya ahubwo uyu nguyu njye ndashaka njye nibyo mpora mubaza ni gute ajya kwinjira mu rugo rw'abandi urugo rurimo umugabo n'umugore bakagira aho bamukubita nibagiye guhenera nayo arongora umugore w'abandi niba aramusanze njye nabuze ikintu cyanya Usangire tuganire ngukore neza mutwe ugore neza mu kaje unyica mutwe umbwira ngo ibyo ngibyo ngo byo ugara gukora umusatsi wagiye ngo gusukira mu rugo tugatugaje ibindi bintu aso ndera kambanze ngo bazitegeye gusukira abagore mu mungo zabo ntago ntasarugira saruriya saruri wishyuye ariko koko ugishiramo ibintu yagadera arimo arabukora kugira ngo ube mwizi mushirire mu ntago bivuze ko nyiru ntuzapfa ari uba wa nakazi kanje nge ntago nakanga amafaranga Nese saro ni iki wajye gukora mu ngo z'abagore n'abagabo. Nese niba dufite umwanya wo kuza muri saro ufite uko mbikore ngo ngo se ko mbigenze. Kabona ko ufite uburenganzira bwo kumpamagara ngo nsanga mu rugo nkore. Nonsi niba byaye. None arwaye. Ariko Pascal. Arwaye se mugabo yagiye amwikora ibyo ntago byumvira. Nese mugabo yarabyigiye. Hoera kamubwire she ruta wisa namagamo ku bisere n'ibyongera. Oya mwibutse. Mwibutse mu bintu bimwe yakubwiye uriya mukobwa muri kumwe bimwibutse oya reka uri ukiri ni yakubwiye koko ndivyo ndi mafuta kutera mba nacocetse ngavuga ngo reka banza kire nta motero mujinya n'uru rusebe ntazajomba mi ifoke mo kimwe reka manze nkubaze ntabwo mwajyanye muri roge Urasubiza ukavuga uti ibyo byabayeho cyangwa ntabwo Niba uziko mukunda na musubize. Nonese ngo ngabe bitse. Nonese ngo ajya mu logisi atari no kuvuga ngo atoye muri logisi ajya gukorera. Nese undi kuri umugabo ufite urugo rwoje ijya mute. Rwoje kijyama abasambanye wa mugabo w'indaya. Akabuka buri n'umufiance we. Urakangiye kandi. Nese ubwo umuntu utangiye kunyara kiyo mico tutarabana. Uhagamo njya mu gambo sofi n'iki. Ushobora no kwanga kumusoka niko yikubuga. Oya reka mbanze ngo yashaka kanabireka vidi. Nabireka sare nzashaka igisore kizi gusuka de. Nanye nyenge ndakinsukirira. Niho bihera. Niho bihera. Niho wabitangiriye ahubwo. Ngo ngwe iki?
Wewe wabitangiriye ariko umugabo ninde no mugore ninde None nasa bagora n'ibyo muzamwitwaza mujye mujye mwirwa murongorana murongorana hirya no hino ngo nuko muraba Amaza kurongorana kanga muzo kumfata kanga Nese umuntu w'umugabo tunyuka kujya muri rodi ukajyana n'umugore wabandi ubundi ushatse kuvuga ko ufite kire cyuba Nimba nakuzi cinje cyanze ni muri rodi Tuchika Vidi tuvugisha ukuri Aha gasiwe naje Nago yampamagaye None se reka kubwire mbakomba naje mbanaje kumwita mvuga n'umuntu wantereye ifite ugiye gushakana reka nze mwiteho Nago yameze ikazo nyine mba namutekeye namusasiye nago wasasa utari bunarya None ngo Nago umuntu akisetera basi Okay ngaho zamugumana Kwisayidira mu buryo bwo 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 kwisayidira mu buryo bwo
ahaba na Priscilla mu byukuri wahagiye wari ugiye gukora iki yenda Priscilla ashobora kuba yarakubeshye abibwira koko kuko bakoze intambara ya danje abadukurikira za ubuvuga nufuge ngo yaramubeshye kuko ntago watinyuka kubura umugore w'umugabo uvuga ngo nandi mugabo wanje baramutwaye namwe nzatwara abanyu ngo bagende bajye muri roge oya tujye tuvugisha ukuri kandi vida za dusenye wizana vida ubwo wowe uwo mushyukwe nutawugabanyiza nzayica nzayica ubimenye ngo muki ubuye none ni umuhaza ucya guca inyuma nina nzabimbwiye nimba nta muhaza nikomereze ngaho sheri ibyo byose akumana na Yesu Kristo ari video ubundi nabo Yesu Kristo ntabwo nabwira ngo mujye muri roji we kananzamurira isukari kumbuka uri niyambia igihe hari ikindi kiganiro twakoranye we na Peter uhita uvuga ngo ntabwo umuntu ngo wasanga yateguye ibiryo ngo wanga kubirya hari ahantu washaka kumvikanisha iki tuvugisha ukuri niki washaka kumvikanisha ariko ufite kumubaza Nsango yicaranye nako. Nari maze iminsi ndi kukubwira ko nzaza kugusura ariko nshaka ko nzabasanga muri kumwe nako. Nzasura muri babiri se? Oya ni jewe na kameramani wanjye. Hani kibazo se? Kandi washaka kunsenga. Banza usobanure kari ya kantu ko kuvuga ngo usanze ibiryo byandara. Araza n'ubugambo gambo. Sinya mukunda nje. Wawe turi mu rukundo. Sumugabo mugenzi wa ngira kandi nawe namikunda. Sumugabo mugenzi wa ukubaza musubize. Rata na. Sumugabo ndi niwe twasenye kato kwata gushaka ko bitebyo wagabanyije amagambo nawe. Reka mpfi. Ari sinya nkunda ibyo ngibyo nje muri kuvuga nga. Ndukunda kujya muri roje n'abagore b'abana. Kandi nje fite ariko koko reka kubaza. Hari ingeso wari usanzwe y'imuzi yo kuba yajyana abakobwa kuko ntabanyimuzo nka mutaho umwanya ubundi ikintu gituma nihangana nuko nyine byararangiwe yamaze kunyicira isoko bose babonye ntere rivi buri muntu wese arabizi ntabwo nakabaye nyivugana nawe kuko mba ndeba ari inyatsi rwose oya rwose ndi inyatsi ndi oya unuka nyeso nuti subira uzaba inyatsi nuri ariko wenda kuba natiye mfufite Ego umuntu yuti yubashye nawe ntabwo bakubaha ntabwo nyibo bashye none ntabwo nzahamagare mama wawe kuzi tuvugana mu yandi magambo umuhungu wawe babuze ngo twagiye mu yandi magambo iyo wigeze agatebe uyu uri ntabwo nyibo bashye ntabwo nyibo bashye ntabwo nari kubanye gusa mu kinyarwanda baravuga ngo iyo wigeze agatebe uyu uri Pascal kugeza ubu nakubajije ikibazo kandi n'abadukurikirana bari kubyumva nakubajije nti icyo ikintu wavuze ngo usanze ibiryo byandaraye ngo ntiwabyandurura ni washakaga kumvikana ariko bishyizwe ibintu biro kureba ibintu byo kuvuga byose wa musubije ariko wansubije rega nkubaze wa musubije cyangwa ukamvira mu mutwe bikagira je ngutumye hano mu rugo ugasanga hari ibintu byose wanga kurya ntarya wari ukora koze cyane none ni gitsina bihuriye he ni gitsina wewe umva ibyo ni gitsina bihuriye none se tandukanye ibiryo cyangwa nimba n'imbuto ziri ku meza cyacu wamwakirije sava igitsina cy'umugore w'abandi nawe uzi neza ko ufite uwawe ibyo bihuriye azasanga ndi hano zari nawe anje hose aho ushaka ngo ubaze umva na gute review urambye ko nta mugabo muri ari ama nawe eh haro wabonye se haro wabonye eh Ndiyo mpamvu
no ako nta gakini umva nta cyangwa umugabo nta cyako umugabo windi wabakinye nimba byabaye tubyihorera aha uvuze neza wamuciye inyuma rimwe sibyo sabyemereye none none cyamukirimo sabyemereye sabyemereye ugiye nakumora mu mutwe nico nashakaga vite sabyemereye ndikundari nika niyo mvandeshi kamera njyo sabyemereye agushaka mbaba ne bas njyo cyo sabenza na rukandira rimwe kandi urukumba baza no kurukumana asuware sama Wasangara kwa ndira kandi ko nta nuruhara rwaje. Yendo gabanye umujinya gato ari umuntu wasambanye akaguhisha katasambanye nuwasambanye akakwemerera ko yasambanye mu byukuri ukwiye kugirirwa kuba yagirirwa imbabazi n'ubuhega ndabizi urafuha cyane n'imirwano wumva wagirirwa imbabazi ari umva n'indugire ako uzu umuntu ugira umutima wo kuguca inyuma noneho sasa ufata hari n'umuntu ushobora kuvuga ati wenda yacitse mwagiye nko muri fati runaka mwaryoshye wenda ariko natinye umuntu kubwira ngo ngiye gusuka umuntu akinjira mu rugo azi neza ko ari urw'umugabo akajya kuruhenamo ahantu haryamo undi mugabo ni kangahe basi ariko nibana ariko ngira ngo hari ariko ngira ngo hari niba wibuka ikigani ubwa bundi userera na ntuza na Priscilla Priscilla yavuze ko yaraje hari yari kubahuriye muri lodge ntabwo ari mu rugo nase bwa kabiri ntabwo yagiye kurije agiye kumusambanya kasa abushe ntabwo ari wamamaga iyo ni yindi nshuro gafite no kwanjijishije ibyo nari ntarabimenya byose nabimenya urya munsi mwabanje kuryamanira muri lodge kandi yo gukomeza cyambere kandi yo gukomeza kukumenya iranyuranya ntago igimenya n'ibyavuze mwabanje kuryamana muri lodge n'ubundi umukobwa yamaze kubitangaza byose ubwa kabiri ujyayo ugiyeyo bagukomerayo uzana agahanga kabaye nka sositomate bakamanya guhereka afata amakuru ninjye namuhamaga vidi ninjye nakuzanye wewe wavuze ko wamuhamagaye yakwitwa kandi vidi nigateranya mureke oya Pascal nakubaje nakuhamagaye nakuhamagaye ndashaka ko ducana inyuma ishuko uzabagabo bandaga hano hanze kandi bagukunda kandi bagukunda ukunda atishanga ufite ngo igipangu ibi igipangu kigezweho nakamoto kase wanguriye ngo mbimenye cyo ko hari imbe ko nakumva iyo tubyihorera guys ikiganiro ni lifestyle uyu ni koko ndetse na Pascal n'abasheri ariko jyewe no mu byukuri cyo nari nashatse ikiganiro nari nashatse kubasaba ni ikiganiro nashakaga kugira ngo mbabaze imirwano ukuntu byarangiye n'ukuntu basigaye babanye niba nta mutima mubi cyangwa amakimbirane ari mu rugo rwabo ariko koko we yabyibutse bigaragara ko ahita azamukira mu birere aha Pascal yes ese ubundi ubu nimba waramuteye inda ko twazaserera mu baryamaniye aho se ako ntako sinari nka nawe ushere kuko kumva wowe nabikurura aho ngaho waje za prida usugenda na prida urayigenda na sepa udansa se urazigenda se mu lodge na kuzibamo ha muri lodge ba yoro ugiye mu ni muri lodge kwa sumuro ngo ngiye gusambana na Priscilla none bagukubiye nanjye kumukoremza wowe nuko nasanze umugabo de one de one akakujya de one urubizi kandi urubizi ko mvide ne muntu wabiteye jewe se cyangwa bitangaza jewe se nako bari kubimenya ariko sokaje umbeshya
Nuzari kuza ukambira ko waguye ari moto yakugusha nziko na rugendo wakoze rugusaba kugenda ku kinyabiziga. Ako gahanga nari kumva yuko ari iki. Urumukara nese ngo mbimenye ko bakugushije iki. Kandi njamye ni mpamvu mungambanira na vidi nge nzabimenye. Ariko reka wewe Pascal wamenye ko wigeze umenya ko uyu nguyu yakurwaniye intambara warabimenye. Ko yakoze intambara hariya mu rugo cyantavyuze. Nageze kubona kuri stati. Ariko sinabije. Bweze wigeze umwegera ngo mubaze ngo nde barafatanye na Priscilla byagenze mu mutumiye kugira ngo ambire neze niye mpamvu ajye kurana Priscilla. Kutari wabimbajije. Kutabimubajije mbere. Ndabimubaza ariko iki nako kiraga cyo kumubaza. Ndabaza mwekeya ishoboka yose mu gihe. Kubaza kumufata mu mfuka mu. Ugica mu mutwe. Ugica mu mutwe. Aho ngera kamubaze. Ni gute utinyuka kwinjira mu rugo rw'umugabo utanavuganye n'umugabo byiza. Ndoza shirwa mubaze. Nonse umuntu akwamagaye ngo nyamusukire mu rugo ndahari. Nako nako yaza. Nese saru washinze imaze. Nose nimba dufite ubwo adufite umwanya wo kujya muri saru sibye kandi gute. Adafite uwo mwanya. None si ibiro bimaze kingaje uzagenda ubishinge cyangwa ubishinga gatya. Cyangwa ya saru washinze. Ya saru niya bakiriya bazamo. Oya vidire kamubwire. Yenda nk'umugore nk'umusheri wawe nk'uyu umutunganyirije mu rugo birumvikana. None aho uwo muntu aguhamagaye kuko utambwira ngo ngwino usange. Rega n'amafaranga, n'uko amafaranga azabura se yo kwishura ibintu by'abantu batu bakoresheje nzakuraye. Oya. Uhamagaye n'abafite ubushobozi bwo kuza muri saru. Njumva barawumva ikinyarwanda. Njumva ikinyarwanda. Sibyo. Nta mwanya yari afite. Yagomba kujya gushaka amafaranga akajya gukorera aho ngaho. Ubwo kuri uwo mugore niho hari saru. Musaro niyo bajyana gukora muri roji ubwo saru. Nta kindi bukurikiyemo. Ubwo saru tuvuga yuko umwahishinze hagati y'amaguru. Mpamvu nuko nyine nyamana kuziyo aba inyamazira ryo ariko kandi jewe nanyurwa n'ibyo mu rugo kubwo kubera ko ari byo naba nani barugo se kucyatazi ha cyo abo utanga hizo nyama ariko abanyije amagambo wabitse oya nuramaje kanaka ngubaza kutahanga abanyamagambo ni tukandire ibintu bifite ni abitebye bari umva nyamara basa urwo rugero utanze rushasha kumva kare we nago najye ku Rwanda tsiriya nishimye rushaka uraka ne wasumbuga kuri urwo ariko polisi wasanga afite limit da cyakoze uzamugenzura neza vidi kubera polisi afite limit arateranye ze abo bose agiye ajewa baratanduka tunabagore babo ariko nje nabyo nabyo bizava ariko kandi nese ubwirwa n'iki niba batandukana ahubwo umva ibyo byose bibwirwa n'iki ibyo byose bibwirwa n'iki utongera kumora nagari na vitwa mugiye oya reka dusoze basi ikiganiro nabandi ikiganiro ndakwinjiye umva ngire sheri umva ngiye n'amagambo n'umuntu ingenga mu ngenga sheri wawe neza babara basi byabayeho umugabo wese mugeze mu kabiri babara basi ese kuba nge nahura nabandi bagabo urabona ntacyo mfite nakora nanjye banyuka kandi Pascal ko kazakwanga Pascal ko kazakwanga kandi nakwanga uzabuhome nago byabaho kandi ejo bundi wambwiraga ko ushaka kujya kumwerekana muri bene wanyu batuye inahanga muri Kigali nisha kumanika akaboko none se waritse ubugeso bwo buraya ubugeso bwo buraya waburetse nge sindi bintu ariko ushaka kuduteranya oya indi uguteranya ariko kuvuga ngo baguteranya n'indi ugushaka guteranya n'imana bigiye vidi kwaze aza hano mu rugo nagombye ngo aze kuvuga amagambo menshi ko ndemo gamenshi bimaze kuyarambira
Sherero, to Zashrom. This is lifestyle. Yabachin, you want to move to my Kora subscribe, share, comment. Biremewe. Muzamu turemwe. Ikiganiro ni lifestyle. Murabona ko koko yumiwe. Arareba ukuntu yifashe. Yifashe. Yumiwe. Ariko uyu nawe arimo aramusaba imbabazi amubwira ati. Wimfataho. Mbabara basi. Oya ntimushkwane gusa. Hoya vide wivuga ngo ariko atinyuka igicucu n'iki kikakubwira ngo ngo cyakoresheje kuritanga. Umugore abandi bagabo gatinyuka akajya guhena mu rugo. Yamanutse kizima babwira kube. Ndekura. Yamanutse kizima. I'm going to go to the house. Kandi vidi niwe muntu ubiteye Jewe se nkozi cyo gatanye tumiye unze tuganire ubucucu ubucucu gira ubucucu gira ni bumwe gutubwira umugore ko wakoresheje prudence Guys, ikiganiro ni lifestyle ariko ikiganiro lifestyle kuri Rwanda Paparazzi TV uwo ni Pascal baramusaranye na nabi natwe reka tugisoreza aha ubwo nyine urabona wagira ngo aho tugeze tuhatera uburozi kandi atari ko bimeze abantu bakava bashwanye uwo ni Pascal murabona biramucanze tuzasubira ubutaha mwibuke ukanda subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV murabona ko Pascal aracyanafutse Guys, ikiganiro nakagaruka uwo mvuga ko imikorano ni Ville Franc nkuko bisanzwe bye bye